Abafana bakomeze ba subscribe, comment and share. Gira ibintu bitatu mubwira umusaba azakora ku buryo muhita musubira mu rukundo. Sandrine, wowe niba ushaka ko dusubira mu rukundo, ikintu cya mbere ngiye kugusaba, gerageza ushyiremo agatege duhurire mu ishuka, duhurire mu ishuka rimwe gusa n'ubukwe bukomeze. Ariko mu gihe utarampa kuri gahunda, ebana wibagirwe rwose, ko ntabwo nakundana n'umuntu unyima. Ubwo nitunasezerana n'iwanjye uzajya unyima, mbwira ati: "Uyu munsi ntabwo nguhaye." Icya kabiri ngiye gusaba, ntabwo ngushaka kujya nkubonana na ba bantu b'insoresore zo muri karitsiye, ngo uriya ngo ni mubyara wanjye, ngo uriya ngo ni uwo kwa Muyomba. Ayo mafamille ntabwo mbikunda. Ni uko bagenda bakunteretana ngo ni uwo muri famille. Ibyo bintu bireze ni abakobwa ngo ya ngo ntugire ikibazo, ngo uriya ngo ni uwo kwa marume, ngo uriya ngo ni uwo kwakuze, niba ari kwakuze. Ibyo bintu umbabarije, niba ari umuntu wo muri famille, abo uwa hafi, apana ya mafamille agenda akururana kugeza iriya hirya kuri kaburimbo. Noneho amafamille akurura hurururu, bose ni famille yawe se? Oya. Icya gatatu ikindi nagusaba ni ukujya makeya twahura, apana kuza unsuhuza mu ntoki ukankubita akabizu. Duhuriye mu muhanda ukimbona, akabizu direct, umbwira n'utugambo twiza: chéri, bébé, bonbon, biscuit, utuntu nyine turyoshye twose ukatwita ngewe bébé. Mbese nuba ngewe ujya unyita we biscuit, bonbon, chéri, chouchou, hari n'ibintu nk'ibyo. Yes. Hanyuma Sandrine, kugira ngo nawe Yaka wumve ko mwakusubirana, ni icyo umusaba? Ikintu njye musaba ni uko icyo musaba cyo ntabwo gishoboka, kubera ko urumva ko yambwiye ko n'ubundi byasubiye inyuma, avuga ko ashaka ko kugira ngo dusubirane twajya mu ishuka. N'ubundi urumva turacyari Ni nacyo hahandi. twapfuye arega, tugomba guhurira mu ishuka kugira ngo urukundo rugire ingufu. Kuvuga ngo rero ikintu namusaba nawe, niba umuntu mupfuye akantu nka kariya, we ahita ashaka aba afite abakobwa noneho hafi ye. Ntabwo Yaka ntabwo ajya abura umukobwa. Umuntu murashwanya ahise abona undi mukobwa ngo w'umugore we ako kanya, ntabwo atinzamo, ntabwo avuga ngo buriya ngo reka mbe Ko na mbere yaho yari ahari, atari ukuvuga ngo yahise amushaka. Nabyo byanashoboka kundi. None yanyeretse ngo chéri we, ngo yazanye undi muchéri. Urumva we nta n'akababaro byamuteye, yahise yibonera undi nyine, nta n'ibintu bya danger byabaye. Yaka, urabivugaho iki ibyo ngibyo? Utandukanye na Sandrine uwo munsi, haciyemo umunsi uhise ugira undi. Tuvuge ko uri umwami se, abamikazi baba bari hafi aho ngaho, cyangwa se tuvuge ko ari amafaranga yabaye menshi cyane ku buryo nta bintu byo kugora ngo ushake chéri? Oya, urabona iyi si iriho abakobwa benshi n'abahungu ni benshi. So ni ukuvuga rero, niba adashobora gutanga careful nk'abandi bakobwa, nakomeze. Hari abakobwa bahari rwose batanga care, bakuri ku rukundo nyarwo no mu ishuka, ugasanga rwose umwana ari kugufata neza. Abafana bakomeze ba subscribe, comment and share.